uragwa no ariko mwaramenyere mwabonye munuka bwa mbere nyiza ntabwo nakugura wowe se wanje no mu maguru look at you imihango of course uramuka Kajya munuka sabaze yo nanjye ndagaruka nimumara gutukana nibwo ndi bugaruka none Jessica ntabwo naje gutukana ambobo burya sibuno buryo karabizi kashaze kujya mu burya sibuno karabizi iki wowe ahubwo urabizi wowe urabizi ibigo z'aba diaspora ziradusuzuma look at you mwe mumenyera abantu ngo muri aba diaspora se mu man byo ntabwo tubishyira ku isane ngo Jessica cyumugara kugira ngo ntukane nawaguhamagaye urizanye watangiye uvuga ngo bakuzanye nawaguhamagaye naje kuri brand nukajimenyera abantu kubyusugira abantu bose nabwo n'umuntu tuziranye navuga iki wowe njase ushaka kumva trophy wowe ushaka kumva freedom wowe ndakuzi ndabona atagufata kuri call wowe ukutanze ako birangira aronoyo yeah nuzaza umenyera abantu ngo abantu barava nyoko se nagwava Karja vuzi kushaka kupata free bro kanza nkwereke ntabwo bizi uraciye amaguzi ndaje nkwereke umva ndakwiyamye no mu buzima bwanjye bwose ntabwo nakuvuza narakwishituye mvaho gute wagiye depression yanjye allo umva nimuzanamenyere mwabonye ganyiza muraneranira mugira ngo nuko natazi kuvuga janta vana nukagiza ukanahaye vana ibyaho iyi mbwakazi kumvije uruhande kumbererwa amatwi imbwakazi ni wowe imbwakazi ni wowe no hope no urinjiye kimenyera nje se ndi kuvuga mbabarira ntabwo nshaka cyane mwana usambi ngarishambira habonetse hose ibaze ko njuga atyo ni kuvuga agatami ahubwo mwe muri ibigoryi bamwe ni ibigoryi ni wowe Jabga fata record hano fata record umeka ucuruza kada tuze ukabwira ukuntu kasamba uri gusamba usambira ku bantu uramubaza icyo wambakaze muri komateri nibaza abantu bose umwe batatu mubajwe n'ijambo rimwe ariko narasetse muyovuye nta n'umwanya nakubwira vibe is vibing indaya chosen ego komani indaya cyane rwose ariko wowe nago umashirina ikura gudashaka kuba yabi ikura yego ikura urabyemeye none fine urabyemeye none uzinkura nari kuba naraguye fine urabyemeye nari kuba naraguye ariko wowe naragukatiwe n'umutima wanjye wose areguraje usazije abantu hano kandi muyovu wowe naguha umwanya wowe nakubeshya urukundo wowe kanumbesha urukundo ariko wowe naguciye umamagara inshuro zirenze 20 ku munsi nkaguca amazi wowe uri imbobo mboneze cyose gufatira imbobo ngenzi zawe apana muri aba diaspora ariko kuba nkurusha n'amafaranga ntabwo tuziranye je nawe allo njye ndakuzi urakoze cyane inamijemo gutere the presence problem usabaze bro koze bakuzamure Dechuze ni witongana n'inzererezi wawe nayira biskari imbobo n'umutima wawe urawuzi imbwakazi y'umugabo wawe iri kukuvugira nayitangira ziko nabaze bro genda umugore wihagije bro ntuzongere no kuza kumenyera mbobo mwandike muvuna imbobo mubishaka mwandike muvuna imbobo oya genda ninde se wakwandikira aya mubishaka mwandike muvuna imbobo oya genda mbobo uzutuka abantu bose no ndabyemeye kandi sinabyemeze mwandike muvuna imbobo mubishaka muvuna imbobo mubizi imbobo mwandike mubishaka muvuna imbobo guys please imihango warayinyweye ariko none mwongeye mwandike ngo dechuze na imihango kanya imihango urayinywa nyine urayinywa zimitadore kabaye idiot ofite ubwenge urinda iza kubwira nikomeza gutukana n'inzererezi ariko ngende ndayire mwandika muvuna imbobo kugira ngo byemere no murakoze cyane muyavuna imbobo muyavuna imbobo mujye kazi muyavuna imbobo
Abo Jessica yakoze kukunzanira ko wamenyereye igihe kinini mwirirwaga mwikoresha live wagira depression mwambwa akazi mwe n'imbobo bamenyera mumfata ijambo umva baze mbabwira wara urababaye none ntabwo nagumiwe bro nje ndihagije nawe urabizi wowe kuri imbobo mu maso yanjye uri imbobo mine nawe urabizi umutima wawe namuretse bavandi namuretse kuko afite depression yo ariko murasetsa okay twagiye mu kiganiro sasa siwe umuyesi Jessica twavugana nawe n'ukwitesha agaciro bro niyo mpamvu nta n'umwanya naguhereza wewe nagusuzumye genda gakize wambwa akazi numvugisha umva wowe kuvugana nawe n'ukwitesha agaciro ntuzongere no kuza kunsambira What's wrong with you? Nabyo ko ndi imbobo. Next time ntuzongere no kuza kumenyera nabyemeye wa mugore erega akantu kakagabo kameze nk'akagore uragacefu kabesha abantu uragacefu kabesha abantu okay Jessica ndashaka kongera gutwana n'umugore Lopez urabyumva nabyo ntabwo nagiye kubarasha urakoze cyane ngo nje nabyo abantu bandika hasi umuyovu ni imbobo ayagenda nese muri gupfica ubundi wowe muyavu ntabwo mbizi unamugore avuye ngo yarashaka iminsi myinshi ndikukumva shu muyavu utanga agahenge Jessica reba ukuntu aje yidumbitsiza atukabana amenyera abantu Jessica uraho Jessica twatuvuye kuri telefone sibyo ayagenda jana janze nidumba gusa biri wese ndakubwiye yarari kwandinda ndamubwira naze hano urakoze cyane none se njyewe none se njuga ugeze afite depression muyavu nta diaspora ukurimo wowe nta mu diaspora ukurimo ndabyemera ntabwo nabihakanye bro icyo bari muri kwiyenza gusa mwe muri aba diaspora mu maze kibazo igihugu mari igihugu ahubwo w'icyo kibazo kibaza urakoze je na ndo mu diaspora mwe muri kubinshinja ariko kinamuza mwikina hano ngaho nyumve je na ndo mu diaspora na ndo mu diaspora witubihiriza Jessica twikomereze kana gaspere wa nuka jumwime haya gutwara zamura stone ko kuri imbobo kuna kwagaruka ukabwede kwa wakati cyo imwihorere mu mazu wanje gira woka konje konko manyoko ntukamenye wanjaga niba nakwenda kwanze tu nacecetse she indese wanyanze ariko imbabarira umwihorere ibyo rero nibyo nanze wikina we wanyangiye he yaguruka konje mu bwoko konje umutima wawe ariko se kwiyemika tuze ni wamuretse kwera wamenye beje wanje girawe na undi ndanga bano bantu bafite ibindi bintu bari gufasha Jessica uri kwitera mu njuta uno mukore nakunze ndamwanga bro oya ngo iki cyane rwose muyovu kandi ari kuvuga ko ari wowe wakwanze kandi wamuretse udatumarira bano bantu bafite gahunda ndende twavuze none se mwarakundanye ndababaza mwarakundanye yego rata nibatubwire ubundi Jessica ni kwa kundi urumva ni kwa kundi umuntu agira gutya imbwakazi kazi kamumenyera kagira ngo afite ubwenge bukeya iki nabwo ndi imbwakazi nabwo ndi imbwakazi reka kunuka ibyo bitutsi by'imbobo ntabwo ari kandi nabyo ndi imbobo nabyo ko ndi imbobo ntukamenya n'undi munsi bro mani nacitse nakwihoga wagashinowe ntukamenya n'undi munsi nabyo wandikazi w'umuyovu ni imbobo ndabyanga ariko ukomeza kunyatega bro urakoze cyane umunyarwandakazi gutya kamfe kuri mayibobo wanamugani urakoze cyane mwandikazi w'umuyovu ni mayibobo bavuze ngo ntabwo ari imbobo ahubwo ni imbwebwe niko bari kwandika mu byandika hasi nta kibazo ariko nukomenda ni wandi bwatagareka wenje afite icyo n'abantu usiko nyoki yatajya mushaka iki ko muyovu ifite mutoni wiwe mani bari konye bano bagore bizizi impamvu banshaka bro what the fuck nagushakamo ibiki none se ushaka je navuga na njuga uraho arabizi ko njuga twagenda game naribi ndabyemera sinabyemera mwanditse byemere utanga agahenge urabaza nande kuri njuga ariko basi mu moya gift
ikibazo uko ndi kwemera ibibazo mugahangana wetanga agahenge nta mu diaspora ukurimo ikibazo mfite aba diaspora mwaririmbye iyi nicyo cyo ndi kwibaza kuki mashwa mu matwi ahubwo muvuga buri kanya Juga wi uyu mumotari katazi wanyu biragenda kwa Jessica mume murangire arwa adresse Juga umva nkubwire bano bantu baza twahuriye ko numva banyihaye bro ninde wakuyaye mu yofu ninde uri kugutuka man bano bajama bose man bro bari kunyiyada niba nakuganiyeho bagumva banyihaye wajango ngenda barera bro man bari kuntuka bro icyo bari kumura ngarabarera we aibo Juga ndasababwire ko njyewe nawe we muyovara barera mwese Juga babwe ko tukagihango bakunjira umushiha araturera sa turakambakamba ngarabarera nuko wida kuma Juga aibo ase mwari kumvanya kumva Juga mbwira rata uzuba mukobwa yitwa The Chosen uzuba mukobwa yitwa Jessica no kandi urukunuka nyina agomba kuvuga ko atakuza mubwiza ukuri reka agende gake ariko jya kubuka umuyovu ngarabarera we ndabizi yateje tuza bashaka guteranya gusa ino ngecuru y'umugore ifite indegera ku matako ngo mfite iki ngo ndi igiki wumva ukuntu bagiye kwiyamaguzwa mvuze umuntu abandi bagiye kwitanguza Juga karame Juga ndi Kigali ndahita nza kukureba I promise no we Jessica ninzi wa muswera we mbabare na post nshaka nta no kuneza bakashaka nidufata video turazifata ariko bitarimo uraza gutukana nanjye Juga ko nasanze bigano bivuga ngo abantu basameje niyo Jessica ahita bivuga bishanze naburi musambana inshuti banje kwitubwira kumabuno ibyo birakureba naraza Juga ko wisobanura akirikana Jessica nakwizera yanjye akirikane Juga ndakubujije ndagombaga ngubwira bw'abantu kuri live no ntabwo ibyo byashoboka mwana mama humura Jessica mva Juga aya mafaranga arunzaniye uyihorera kugira ngo uzi iwanjye wanegetse kondisiyo y'uko nari bufugute wowe urakoze cyane Jessica nukwimaranye ndiwe ntabwo natuma nyinjira mu gipangu utapinge mwumva uraje iwanjye ngo simvuge ko wahageze Jessica ndi wese natuma nahinjira wumva muri kunyumvira ko iryo Juga nzaniye iwanjye oya nabyo kujya kureba umusore ko nta kondisiyo tunagenderaho Jessica tunyubaha perezida lejo ntugateranye oya kujya gutanga kondisiyo reka numva ukuntu Juga avuga reka cyari gutanga kondisiyo noze bajya kujya mu gipangu cyawe wakaraya we totoka wewe wese ni mu cyawe hari ukuntu witira mu byamana witira mu by'abantu wareka bakumvikana n'ubundi nakoze cyane Jessica ganiza Juga Jessica wi urakoze kuvugana uraza cyangwa uje kuma kondisiyo zibiri bubera iwanjye abagore bose baba bari muri bizinesi erega we Juga wambwiye ko ushaka kunswera wabibwiye Godifata vuga njye sindi buguhe sheri uri inshuti yanjye nase ubu naba narimye Sugar Boy nkaguha ko mwagiye mureka kunsambura Jessica ngewe ndaje nkurongore none urishimye ko mbivuze se ndaje nkurongore ntago nguha nta kibazo nume n'umupuri wawe rwose urishimye mumaze iminsi ibiri muri guswera inda we na Piyoni kamwanze kuza kuneza imbere mfite amarogi ibaze ko mwari kuyaryamiramo mwafashe umukiga mwafashe izindi nda njye ntago ndi umukobwa mwiza uwo mugabo iyo mumunzanira umura mwana wawe Juga uri inshuti yanjye tumaranye imyaka myinshi twaraturanye hari ako kazu ka Prudence urabizi ariko uri umwana mubi motherfucker ndi umwana mubi Prudence niho mwari uri umwana mubi we hari pase nzima wari wamba
bwira mwumve abantu bari gutuka aba diaspora tukomeje kumva munsimbuke ku kazu ka Prudence no mwari mutuye nawe ndabizi. duturanye mani ukazu ka Prudence aci wanjye turi inshuti none warakize uragenda urabyimbura byubuhura gagara uranyibagirwa mujye mumbabarira imyaka 29 kutanshatse ko twaturanye kuva kera nyina akana keza kutantunga wa musore ufite amafaranga ntabwo wakundaga ngo bakaridenari nabande wikunda amahungu bibiri kubera nyoko utumye nshyuko wa muswera kandi amabyibu bizi ko nshyuko umva njuga ntukambwira ibintu byo kundongora dore umuneye bazo kandi njye niseka umunzanire uwo mugabo nyimuye wenda nyera n'amafaranga none se mwe muranzanira ubwiza kugira ngo umaze ntabwo nazi icyabiteye ureke bino bwagiye aka muyavu uri kumva ukuntu njuga ari kumwagaje none urakoze cyane Jessica ngambwiye kino kintu oya gaje kunswera we ubyorere njuga guma aho ngaho nimuzi wanjye sindi bubafungurire kandi mwatuze aba diaspora ngo bagaswera ba nyina oya ntabwo mbafungurira none se njyewe uje kunswerera iwanjye mu gipangu nabivugiye kuri live urumva ndi bwemere ko winjira umva zamu we zamu abantu bari buze ku gipangu nubafungurire sawa njuga niwe bwugara mayibobo banze nje muyobo mayibobo ndaguseka naguri imboshe none se dore umushumwe mukumereye nabi garashaka kuza kunswerera zimbwa kazi zubita zagira kinazayo ndi mayibobo nize mbobo zimbwa nazo zishigira ibituba zungo ariko sha none se kamubwire muyavu timu Jessica twagiye muyavu karana njuga nyimuhe cyangwa nyimwime shano bite n'agasuzuguro yashize ku bantu ntukimura ntacyo muha rero nanzira wanjye ukimuhe ukimuha ahubwo ukimuhe neza bari kumaho ningiyi ikisaba baswera ntago muri gutapinga niyo mpamvu munesha umutwe nkumva umutwe ugiye gusandara mwatapinze mwabonye abantu maganane njuga ngo ikibazo abantu maganane nta gifuti nta kintu muraga Jessica ngo ikibazo ushaka gusambana mise ncyukwa pe ariko ntago njuga namu none se bunjuga rega njuga ntago ari ubwa mbere duwe turahura njuga afite amafaranga Jessica wakare wakaboba wakabwakazi kakagabo ntuvugeje ngo nakumvije uri ikigoryi we ntabwo ufite guhagarara hamwe uri imbwakazi y'umugabo wowe toka pepe umva Jessica ntuseke njye nabaraka imana nasanze nta mugabo uhagarara ku gitsina gwe ngo ari kuvuga ubufuti nkaho mushijire bro no abagabo bibikara nari nzi ko ari abantu beza b'imfura nirirwa abagabo b'inzobe mbita imbobo ibaze ko mwese muri kimwe ari inzobe ari igikara kumamazina nanjye nabyo ko ndi imbobo ariko ntabwo nzemera ko nanjye mbona imbobo iri imbobo iz'imbeki rukundo igenda inkuru udufaranga twanjye tumare nimara guhembwa ibirangibagiwe none yarakennye zamura imvura nikoza njemagara abadespo musha muntu ke ariko ntago bose ari kimwe bro mwambwa akazimwe Jessica oui reka nzu yiherera gahabwa urozi wanjye gira cy'abakozi bakuru wakabwakazi uzirikana ubwonko bwawe mutapinge ubundi abantu bose bashaka igituba cyanjye desbura ntago ari bose bafite umutima mube ako mwabwe bana bahaje babyimisha ibifu akoze muyovu I'm the king uva the king original we ntago nta muntu wanyawe Jessica rabizi ihangane natapinze ko bari kumahonyinga mwatapinze muyovu uri king nta utabizi kuri king batwere nyoko numbweje ko uri imbobo uri uri gore kabaye umva simubaye kabaye oya mubare mutapinge ndabizi urabizi njewe reba ukuntu umufashe umukobwa mwiza nk'uriya ukahita oya ngomba kumwandagaza ko niwobyite ngo yarambuze umburira jese ndi Red Cross njewe ntago ibyo kurya muyovu
ntunyasameho gaswera inyungu nawe tanze shata atafunzemo kafungo amacho ngo ahita Nagiye kutumanura nimutapinge mukande kuri hatimi. njye nazo navuze ariko umuntu uva imihango mu mazuru ariko muyobozi wanyereye manigandi iyo mama wawe atayijyamo ntabwo wari kuvuga mwumva ngo ufite disipurine mukajya mumenyera abantu ntabwo ndanga kwiyerekana oya tuzumva ubwonko bwavuye oya genda ntukajye mutuka ngo gift ari kugabanya ubugambo we muyo cyane gaswera inyungu nagusabye gift wagashino kaniko nzakurya mu mutwe kugeza mpfuye basi nakanitse gudura ivu none ifura bari kumahoninga mwamaye maniganije manigani kazikuramo nuno muntu muyo wamaye maniganije ninduri kuribwa mu bwonko bwiza ukuri we banze utange kamanigani kwa Jessica abantu mwamaye gift ko naracenye ifura mfashe none se zazindi wazijyanye he ntabwo barafu muhugita ntabwo bari bafunga Keza live iracyariho Keza namugiye muri game mana agiye muri gara yiwe kura muntu bo gusapotinze kuriya ya muri gara yiwe wahise usinzira mani munatange gift ariko ari watsinze cyatinye kunywa oya ngomba nigano gabanya ubugambo nayo nshawa yimere nuza Jessica ninde kuvugira kuri live imfura napfuye so wabonye cyawari watsinze kabisa hariya nta kintu nakuvebaho ariko yanengushe oya ni wowe we wagiye uragenda we muyovu mutapi umango bwire imfura naho ndashonda amabuye ibaze ejo kwa gatandatu barambwiye abamuzi njugora nengure kwa gatandatu ubyemere abantu bari kukunsaba muyovu ari tayari wowe uri tayari namwe ati rero Keza aho yamubeshye uyu munsi mbabarange kwicara mu cyumba cyaho ndi kurara dukore live bro nicaye ahantu sinzi umuntu wandwanyeho iyo naza kugira amuje niyitwa mbabara umunyibutse nimba umukombe ya narenge kuvuga ngo umukororombya ndagaze Juga ngize ukuri wakoze kwirwana yuza kuza sibyo kwa gatandatu wari kuyatura amashanyarazi agafashaka bwene muri thank you thank you kumagita mukomeze mu make gift okay Jessica baje kwa manigano kano kwa gashango checheke baje kwa manigano kataguye Rwanda gaskweza yo usura uriya muntu ngo witwa umukombe wabaye kuri gutukana cyane ndakwiyamye nanga umuntu n'ubwenge twaryeho nawe muyovu niko tumutunze mujye mwihangana ariko rero nawe muyovu uragenda ukahita ushimuta live ugereka n'abandi biganira nakubuje kuvuga bro nakubona nakubuje ntabwo wambujije ariko nta mpamvu y'ibintu oya shiraho kamera utangiye kuzana ubwenge bwinshi mwana ibyo birabareba urabizi ko imfura bizi wo kuba utangiye kuzana ubwenge two ntabwo nazi muyashiraho kamera nkumbuye ubwo nkubwiye nabi koko ariko muyovu ako se mubwiye nabi muyovu oya njo mva kosa nabwo wambwira nango mbabara urabizi muyo washizeho kamera ko no wakuvuyeho ako bwenge bwo ari gudashi jene vatuye kuri kamera tweme kubaza ikibazo byawe nyine nawe ushiraho kamera none kintu nkundira muyovu murebe profile yiwe nibyo ndaba bakiriza abana bo mu muhanda uyu ngunda muzi mujye mumusimbuka reba igitanda neza kimeze nk'icyayi kaparaki umva nyine umva nyine nkubwira Jessica ngava kuri kamera kubaza ikibazo uyu niwe wazonze imihanda bita muyovu rero mujya okay ntabwo twakwegera kubaza ikibazo buri nguni mwarasambanye cyane okay Tycoon mwarasambanye Tycoon ni uwahe okay twamusimye ko nagumuza karaga gabo n'ubuzima bwawe bwite oya ngende mbushyira hanze ubundi se n'ubuki mutazi ratambwira ngo nzekana ariko mwaburaya muno buraburisha ntabwo busabona mwibanga bakabutana n'ubuda man
mbwira undi Ngarani wundi bahita mubwire nimba ari iryo bamusubiza shuri direct. uriya mujyamo bamwita kamara njyewe kamara ni ntabwo navuze izina Dani wabyihoreye bakiganirira kweli. je navuze izina nushaka kunyatana twakura vibe nje nawe nabitwaye iki ndi kuri TikTok njyewe ntabwo njya mangana n'ukuri nta mwanya mfite wo Umva muyovure karani yaragacishijemo. nzi ko naze navuze ubabajwe n'iki urabikora se nibyo cyangwa ya se tu iyo udafite igihe cyo guturituriza none se waje kumara cyane rero wajya ugashaka cyo kugira ngo gutakaza igihe cyawe Komeza ibindi wavuga ngo timu testa ntabwo naje kubera wowe right urakoze rero ntugeje kundanye nakuzi ko numva kano karaya kagagore none kankwinjiraho neza sasa twagiye fagwe wandaya timu Jessica kamaze mwe kano kagore nundi munsi fagwe nibare bayita twayita kuvugishije uri kumuka cyane manu karengera ngiye kubaza Jessica hata Jessica ngiye kubaza hata twigane nawe nusha mumaze ibibazo twigane dutwikare yavuze byo Muyevure kazamure na Stone. Jessica jeje kukumva shu byabishe iki sari na manigane nimwe nari nabona inzamuka imbere urakoze cyane Jessica ariko uri boga abantu 340 muri hano mumvana ubwiza imbere rero ndabiya Jessica uri kubya ngumanure kugira ngo magana nako byakunda ariko byakora ngumanure wese ari ndukuvuze ako Jessica umva nkubwira cyo muyavu ko ya mama nigani mwe mwayima mwama nayiguye Jessica nayiguye natwe nibyo byishimo byacu nayiguye natwe nayikwima turayiguha oya nanubwo ari nibyo byishimo byacu kuyimuha nayiguye sheri ubwo ngani yerekana ariko anje kuri umukobwa mwiza wajya uvuga ukakakuza gutura amahonga ngo ndebera nk'iki ngiki ubundi wowe Jessica nayiguye aho kugira ngo uze uvuge ahantu uri buhostinge wamamaze bwo bwiza bwawe uracecetse wamenya abo muri kubwajagura ubwojo nawe kurusha kubwejura Jessica urabona bavugana uyu muntu koko je nabona bihakanye kutubaza muri uburaya bufite umushiha hamwe abugore mwe reba ahantu mwaje kubyara abana b'ibinyenda bafite banyubaza ari kimwe dafite ikibazo nimbe natwe twari ababyaye ntabwo twabakuyemo wambobowe urakoze cyane imana igumuke kutabakuyemo rero ndagushimye kabyara wambwiye ukuntu bakwita rata indeshu njyewe yego The chosen one. kwiga nabi urakanyagwa ntabwo uri gusomeza reka nkubwire jya umenya ibikureba bita kureba urebe ku ruhande navuze kwiga no nazina navuze ariko ko numva muri kubabara kazi ntabwo asara ngo umuntu uri muzima ngo nawe asare none ko numva wasaza ahubwo se twamaze kugira umuntu imbwa kabisa oya ahubwo wakonje mu bwonko ntabwo urabimenya Nikeni gusa ariko n'ubundi ni imbwa tu. oya yakonje mu bwonko abo ndabona kano ndabona Jessica kakonje mu bwonko kagenda mu bintu by'abagore gusa niyo mpamvu bakaniye umutwe kakonje mu bwonko niko ubwo Nikeni ni yamake nitujya ku mibare aho Nikeni gusa kuvuga amagambo reka nongere nyifungure mu gihe twe n'agahinda mu gashwera banyoko umugabo wese uzi agaciro k'umugore aramuba ndayifunguye mubabare umuganda aratumara ndagaswe yasi muyavu wamaye manigani we mugandi waretse soko kanje no mfura kanje je naye banyige byadala bokacuka banyoko aparati wabaye iki ndabizi rwose itere 5 sha gatere nyoko se kuri
oya umukubwira nakumenye we nagusuzuma ubwonko bwawe nabonye bukonje ntabwo nakwitaho mwana mama ariko mana reka mbabwire rero muyovu okay kamyuti babavuze